irakomeye irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje kuko nari bamaze kunsenyeraho ubwo bigeze aho ubwo Imana irambwira ngo nzaza kugusura ariko mva ngo burya rero abantu bavuga ngo njyewe nshaka ko Imana insura nibayihamagarize rero babyibonere none se registre Zaburi nshya. Zaburi. Zaburi. bakunze Zaburi nshya twongeye kubasuza mu izina rya Yesu. Dushima Imana cyane yuko yongeye kutugeza ku mukozi wayo. Buriya rero akenshi arije twibwira yuko abakozi b'Imana ari nk'ababandi nawe uzi, ariko hariho abantu bakorera mu ibanga cyangwa se baba bakiri ahantu runaka iro de bari Imana iba yemeye ko bigenda gutyo ko mu gihe gikwira Imana ikajya gute ikabagaragaza cyangwa se ikabazamura kubw'igihe bamaze bakorera Imana. Uyu munsi wa none ngira ngo twasuye umugabo bita Nyarudindiri cyane cyane abantu bazi nka pasiteri bitewe n'ukuntu abayeho mu buzima bwe. Buri iyo umuntu bagiye ageze kuri rero bamwita pasiteri nuko hari icyo Imana iba yarakoze mu buzima bwe, nuko
hari ubuzima Imana barahinduye nuko hari itandukaniro bafite ku bandi bantu babanye nabo umunsi ku munsi. Nugira muri kumva kwise pasiteri uzajya ubigendera kabisa ku buryo umuntu nakubona kubonamo ubupasiteri. Reka tumwakire rero, yaragiye kubanza guhindura imyenda hanyuma akamara nk'umukozi w'Imana, hanyuma noneho tukaza kuganira neza, tugahimbaza Imana, tukavuga Imana, hanyuma izina ry'Imana data twese rikabwa icyubahiro. Turi ahantu rero mu ntabire mu murima, ariko mu kanya hagiye gukorwa umurimo ukomeye cyane. Munyemerere tubanire ngiye ko musanzwe muzinyi twa Plaisir Ntaganzwa, hanyuma umusore mwahoze mubona tuzamukana tugiye kureba Nyarudindiri aho atuye, tukaba twasanze atari ngombwa ko ariho twakorera uyu murimo bitewe n'ukuntu hameze. Umwuka arabaganiriza, ntago ari ahantu hameze neza cyane ku buryo twakorera ikiganiro. Twaje gusanga icyiza ari ukugikorera mu murima. Tekereza nawe impamvu tugiye mu murima mu cyimbo cyo kuba twakorera ahantu atuye. Ni ibintu bitoroshye. Reka tumwakire mu izina rya Yesu Kristo, hanyuma tuganire. Nyarudindi, karibu karibu. Hanyuma araza kumutwereka nta kibazo. Mutumishi wa Mungu. Ya Yesu ashimwe. Aka ni agakisi ufite wa mugabo? Aka aka ni igitabo nandikamo indirimbo zanjye. Indirimbo zawe ufite zingahe? 160. 160. Ni igitabo kuramo turebe. Amaye nka data. Ya mbere ngiye ko ni ya mbere. Kuza gushya. Ya kabiri. Ubwo nuko ndi kugenda mpindura paza. Ibi ni ngiye ubyiyandikira. Ni wowe wakoze no kwandika, ufite umukono mwiza. Narize se bwahe. Wari ariko arize. Nagarukiye mu wa 4 mu 1995 mba kwa mama wacu, ngajya nkubitwa ibigufuri by'igare. Epo ubundi se wewe uzaba umuntu wapfuye ukavaho. Ubwo rero bigezaho anyima amafaranga y'ishuri, mpita ndivamo rero inambara iba nararivuyemo. Izi ni indirimbo zose. Ufite indirimbo zingahe? 160. 160. Ndende ko mbona ari danje. 160 zuzuye. Ubundi cyagenda. Wose waraza kuzirangiza. Ariko si iki gitabo kimana gihe kingana gute? Ntago namenye imyaka kimaze. Abiga ubu ngubu kirarata. Abiga ngo bazita iki bakita registre. Yego. Ariko wowe cyita igitabo. Kuba ko ngewe nyine nataze kubivuga neza. Avuga ngo registre. Registre. Oya bivuga neza ngo registre. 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 Oya navuga ngo registre. Registre. Stre. Ngaba ngo registre. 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 Noneho rero reka sanguki akondi kubona makakayi akakona akiki aka niko nandikamo numero z'abantu. Izi numero z'abantu sufite kayise utakwandika utabyanika mu ikayi muri no registre. Imba ngira ngo nyine zenda nyine abari zenda ijyamo numero z'abantu. Iyi ni agenda. Akagameneka ikaramu sezo ziri akugira ikaramu y'ubururu n'umutuku gusa. Dara ngufashe. Ngize. Umutuku, icyatsi n'ubururu. Umukara ni utarimo. Kumukara kuki ntawe urimo? Nzawushaka naho. Biba bisa kujya mu mvangavange. Uvangavange. Shiramo ni iki gitabo. Hari igitabo ngo bakita Registre. Nese izi ndirimbo zose mu mutwe 160 cyangwa uraziyibutsa? Ndaziyibutsa nkazirepeta. Ndi kureba aho nagenzandika. Hanyuma rero agakoresho nanjye mfite nakaba cameraman. Yego. Baterekaho kamera ikira kintu uri murabona hari. Amaguru. None ujya kumfasha no microphone ngahereza uri mugabo uri muri kamera, noneho dutangire dusenga. Tuzatangira duhamagara Imana izibane natwe, ikiganiro cyo kugirana kibi kiganiro kirimo imbaraga z'Imana. Hari kibazo? Mwami Yesu wera mwizunya gwa ku ngoma, turagushimye tugambaze amina. Kuko uri kumwe natwe mwami datubuza, waturinze kuva mu gitondo kugeza amasaha mwami. Tumanzize wera w'umwizunya gwa ku ngoma,
kugusaba imbabazi ku byo twagukiraniweho byose, utubabarire kuko uri umutanga bugingo, umutanga imbabazi, utweze kandi udutunganye. Ngaho mwami Yesu weranyagwa ku ngoma. Amina. Urakoze Yesu, ndagushimye kuko wabanye nanjye mwami, kandi ugiye kugaragaza mwami databuza Yesu we ko mwami datuza nagukoreye mwami. Sengeye mwami datoza abakozi bawe mwami datoza baranga mwami bamugisha uturetse we mu ijuru mwami. Ibyo tugiye gukorera hanga kuvugira hanga mwami nibishimiza izina ryawe mwami datoza, bikaguhesha icyubahiro mwami datoza. Nizeye kuko umwe natwe kandi witego kutugira neza. Urakoze Yesu, byambaze mbyize mu izina rya Yesu, urakoze. Amina. Bene data mwubage Imana muyiringire, nacyo muzayiburana. Intambara n'ibige nageze muhura nabyo ije kubagwanirira. Bene data mwubage Imana muyiringire, nacyo muzayiburana. Intambara n'ibige nageze muhura nabyo ije kubagwanirira. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje, iratangaje. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje yemwe, iratangaje. Uwiteka aravuga tumuntu wese unyizera kandi akanyiringira, nanjye ndamuba hafi. Nta kintu na kimwe kizamugeraho kimutunguye, nzajya nkimumenyesha. Uwiteka aravuga tumuntu wese unyizera kandi akanyiringira, nanjye ndamuba hafi. Nta kintu na kimwe kizamugeraho kimutunguye, nzajya nkimumenye. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje ye, iratangaje. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje ye, iratangaje. Yemwe abari kurwana urugamba nimukomere kandi mukomezanye. Uwiteka iyo abarwaniriye nagatsindwa kuko atabaruka n'intsinzi. Yemwe abari kurwana urugamba nimukomere kandi mukomezanye. Uwiteka iyo abarwaniriye nagatsindwa kuko atabaruka n'intsinzi. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje ye, iratangaje. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje ye, iratangaje. Irakomeye, irakomeye, Imana yacu irakomeye, iteye ubwoba imirimo idukorera, iratangaje ye, iratangaje.
Mwene data turi mu isi y'ibibazo intambara hamwe n'ibigeragezo ihangane ntugume gucika intege Yesu yatsinze urwe azatsinda n'urwacu Mwene data turi mu isi y'ibibazo intambara hamwe n'ibigeragezo ihangane ntugume gucika intege Yesu yatsinze urwe azatsinda n'urwacu uravuga uti uzaza ryari Yesu urugamba ko runaniye benshi ndananiwe guhora ngeragezwa Yesu ati ganga ninzeze kugutabara uravuga uti uzaza ryari Yesu urugamba ko runaniye benshi ndananiwe guhora ngeragezwa Yesu ati ganga ninzeze kugutabara kuciciki intege vuba mu rugendo kandi uziyo kwimana ishobora byose yasubije muri dikaye ku irembo ry'ubwami turizamuriza gusubiza kuciciki intege vuba mu rugendo kandi uziyo kwimana ishobora byose yasubije muri dikaye ku irembo ry'ubwami turizamuriza gusubiza uravuga uti uzaza ryari Yesu urugamba ko runaniye benshi ndananiwe guhora ngeragezwa Yesu ati ganga ninzanye kugutabara uravuga uti uzaza ryari Yesu urugamba ko runaniye benshi ndananiwe guhora ngeragezwa Yesu ati ganga ninzanye kugutabara uravuga uti uzaza ryari Yesu urugamba ko runaniye benshi ndananiwe guhora ngeragezwa Yesu ati ganga ninzanye kugutabara nimureke nshime Uwiteka Imana yarandengeye ngiye gupfa ubwo abanzi banjye banyishimaga hejuru bari bazi yuko ibyanjye birangiye nimureke nshime Uwiteka Imana yarandengeye ngiye gupfa ubwo abanzi banjye banyishimaga hejuru bari bazi yuko ibyanjye birangiye yewe sineze kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakiyinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yaguruka nakiza rogoye imigambi yayo
sineze kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yagaguruka ndakizarogoye imigambi yayo Uwiteka yandamburiyeho ukuboko kwe ubwo nari muri gereza bwira Imana ati ibi ni ibiki bimbayeho ndapfuye Uwiteka ati humura mufashe ukuboko Uwiteka yandamburiyeho ukuboko kwe ubwo nari muri gereza bwira Imana ati ibi ni ibiki bimbayeho ndapfuye Uwiteka ati humura mufashe ukuboko Yewe sineze kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yaguruka ndakizarogoye imigambi yayo Yewe sineze kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yaguruka ndakizarogoye imigambi yayo abasenga by'ukuri ndababwira ngo nimube maso Satani rakagurutse arakora sabiyita ngo n'abarokore bambaye uruhu rw'intama imbere n'amasega abasenga by'ukuri ndababwira ngo nimube maso Satani rakagurutse arakora sabiyita ngo n'abarokore bambaye uruhu rw'intama n'amasega Yewe sinzi kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yagaguruka ndakizarogoye imigambi yayo Yewe sineze kuva ku Uwiteka Imana yanjye kuko ishobora byose ntakinanira nubwo amarembo y'ikuzimu yose yagaguruka ndakizarogoye imigambi yayo ndakizarogoye imigambi yayo ndakizarogoye imigambi yayo nimureke ndirimbire Imana nyitambire kuko yanye muri ibibazo nari mfite igihe nari narabuze yomba niyongana inshuti n'abavandimwe bari bamaze kunyanga nimureke ndirimbire Imana nyitambire kuko yanye muri ibibazo nari mfite igihe nari narabuze yomba niyongana inshuti n'abavandimwe bari bamaze kunyanga Imana iyo gutabara abantu barabimenya abakwanze bose bagatangira kugukunda nawe ukaza muri iki si mwami Yesu wamubyaga igisuzuguriro nari mfite Imana iyo gutabara abantu barabimenya abakwanze bose bagatangira kugukunda nawe ukaza muri shimwe tushimwe mwami Yesu wamubyaga igisuzuguriro nari mfite Imana nagara umwana w'umuntu ngo yibeshe komera mu masezerano yawe wirebere
iyivuze biraba yategeka bigakomera ibyo yavuze no kubikora izabikora Imana ntagara umwana w'umuntu ngo yibeshe komera mu masezerano yawe wirebere iyivuze biraba yategeka bigakomera ibyo yavuze no kubikora izabikora Imana iyo gutabaye abantu barabimenya abakwanze bose bagatangira kugukunda nawe ukaza muri shimwe tushimwe mi Yesu umuye kugisuzuguriro nari mfite Imana iyo gutabaye abantu barabimenya abakwanze bose bagatangira kugukunda nawe ukaza muri shimwe tushimwe mwami Yesu umuye kugisuzuguriro nari mfite umuye kugisuzuguriro nari mfite umuye kugisuzuguriro nari mfite bazakureba bakuyoberwe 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 yewe mwana data iganganira iby'ukunda nabyo bikugerageza nubwo aba wafunze bakakugusebya igangana inshuti Imana ikugutabara Imana ize kugutabara bakuyoberwe yewe mwana data iganganira iby'ukunda nabyo bikugerageza nubwo abanzi bagusebya bakagusebya igangana inshuti Imana iraze kugutabara bakuyoberwe nibwo bazatangira kukwitiranya umwabwira undi uti mbe suriya ni wa wundi undi amubwira ati birashoboka kuba ari we kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro nibwo bazatangira kukwitiranya umwabwira undi uti mbe suriya si wa wundi undi amubwira ati birashoboka kuba ari we kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro ibigerageza mwana data ukura nabyo bigiye kurangira iturize nshuti wicecekere Imana yawe ize kugutabara abagusekaga bose bazakureba bakuyoberwe ibigerageza mwana data ukura nabyo bigiye kurangira iturize nshuti wicecekere Imana yawe ize kugutabara abagusekaga bose bazakureba bakuyoberwe nibwo bazatangira kukwitiranya umwabwira undi uti mbe suriya si wa wundi undi amubwira ati birashoboka kuba ari we kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro nibwo bazatangira kukwitiranya umwabwira undi uti mbe suriya si wa wundi undi amubwira ati birashoboka kuba ari we kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro kuko Imana izabikuyeho igisuzuguriro amen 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 Yesu aje kudutabara yewega yewega nyodindi ngwino twicara ubu nanaruhuka utora akabogi ngucira igikoma cyane igikoma cikirebe asha gutya
yewe nikoye umeze ute se amakuru umaze kubyinira Imana ariko Mana ubyinira Imana ni ukuri cyane nese ubundi ubyina ute nyine ubumva umeze ute muri wowe rwose njyewe iyo umuntu ambwiye ngo nindirimbe jya kumva nkumva imbaraga z'Imana zimanukiyeho ubwo nkabyina nyine mwirekura wese natikompurika ukerekura cyane ariko ukuntu witaruke kubitasi nje bintangaza njyewe Imana yaransanze rambwa ati mwana wanjye uhinduriye kumimbaza byari kera urayihimbaza no uhindure kumimbaza kandi nuramimbaza Yesu mwami we atuzamimbaza asohoye indirimbo nyinshi uri guca Imana ikambwa tuza ngo televiziyo uzayinyuraho banyamakuru bazakwishakira ati naje ariko nashaka kongera ugahimbaza Imana hano icyubaro cy'Imana kikamanuka agatebe nakagushakiye urahongereza ukicaramo ariko uhimbaza izina ry'Imana abanyamibaro bishimye ndashaka kubyinira Imana utari kuririmba gusa nari kuririmba uyibyinire kwa muri uyibyinira maze abantu batazajya umuntu njya kugira ikintu yitwaza mbyine gusa zakira microphone ndayigufasha nyiguterekera ni karibu hariya rwose dore ikibuga bita kakiduhaye uraje naratubwira ukuntu iyi myenda bita kayiguhaye ukuntu inakubereye rwose ni karibu numva nimba ushobora nawe naza ngufashe rwose Imana izabikora ibesha Imana izabikora Imana izabesha akira Imana izabikora nibesha Imana izabikora Imana izabikora n'Imana itabesha we Imana izabikora Imana izabikora nibesha Imana izabikora n'Imana itabesha amen ngwino buruhutse amen ngwino buruhutse Imana shiyo ariko Imana igira neza we nta kizarogoye umugambi w'Imana nubwo amarembo y'ikuzimu yahaguruka iyo nayihimbye uvuye muri gereza ejo bundi kuri Noheli waragiye muri gereza siko numvise uvuga ngo wigeze kujya muri gereza ingo nyine bigenze ute zamura microphone mu kwezi kwa 2019 mu kwezi kwa karindwi tariki ya mbere ngo ndi inzerereze kuko nari bamaze kunsenyeraho ubwo bigezaho ubwo Imana irambwira ngo nzaza kugusura ariko mva ngo burya rero abantu bavuga ngo njyewe nshaka ko Imana insura nibayihamagarize rero babyibonere none se twari twibagiye kwibwira abantu njye nitwa Prezire wowe witwa nde njye nitwa Dusengimana kwifata gutya kugira ngo utaza no kuvunika nka gutyo kuko uranarushye njye nitwa Dusengimana Jean Baptiste Jean Baptiste ariko se ko nawe waza umbwira ko witwa Nyarudindiri Jean Baptiste aryo rije rite Nyarudindiri nayo mazina be baramimbye kera ndi gatoya mfite akadakage siriya noneho bangaburira ibiryo nakuramo kabiri ngo urekeraho utaza guturika naho ni ikibari baye barandogeyemo kera mbese ni Imana yakinyiziza mungira kwa mama njya kwa mama wacu mu Bugesera ndahaba mabaye nawe kubera uburwayi nari mfite ananga mu rusengero atuyo yaza kuri Imana nimukize gose afite ikibare mu nda mikrofone zo kuyegereza neza nuko reba bigeze aho rero ananga mu rusengero bigeze aho gasizire n'igihe ari hunderaza kwibagirwa ibyo yavugiye mu rusengero katangira avuga ariko ubundi wewe uzaba umuntu wewe ntabwo uzaba umuntu ubundi se wapfuka vaho kutazaba umuntu nawe yabonaga ko nazaba umuntu nyine ariko nanjye nkabona ko nyine naba umuntu nubwo nzaba n'umuntu ko wara gutazaba umuntu nanjye nuko nyine navukiye Nyagatare Nyagatare ku murenge wa Rukomo ese akagari kagahurura
umudugudu wa Busasamana. yego Haraguru ku nomero imwe hahoze uruganda rw'umuceri. ufite ababyeyi bombi se? Oya barapfuye. none se ufite imyaka ingahe? 41. 41. umugore n'abana se bariye ko twasanze nta bahari mu rugo? Njye ndacyari umusore. Ndacyari umusore? Ndacyari umusore w'imanzi. Uravugisha ukuri? Ndacyari umusore w'imanzi rwose. Ubu uri imanzi? Cyane rwose. Suko abakobwa baba batanshaka baba banshaka. Babona ko nshaka. None ubu rero bagiye kunyirukaho ku bwinshi. Baba gushaka ari benshi. Imana iransanga irambwa ati mwana wanjye itonde. Amarira warize yose wavuka. Nta buzima wigeze ugira nk'abandi. Ngo nzaguhoza amarira. Ngo nguhe nimoza amarira. Yego. Ati nzagusubiza nkusubije mwana wanjye. Ese ukuri dusubira inyuma. Washaka ko wagira imyaka ariko usa nk'ukuramo amarinete noneho wihanagure neza kugira ngo unagire. Afite na amarinete nayo bavanga ufite amarinete y'amasirimu. Ufite amarinete menshi? Nisanga yako yavunitse ubyitwara mute? Nyine nahise musudira. Warasudiriye? Ujye ukora amaso? Ariko ni yayandi akunzwe. Ni yayandi akunzwe. Ni yayandi akunzwe? Mikrofone kujya kuyegereze kugira ngo naza kukumva. Uti ni yayandi akunzwe? Bayita ngo iki aya ngaya? Ntabwo nzi mbona ngora amarinete gusa. Ibona gura gusa. Akanga arakunzwe byenje mbona abantu babaye. Nuko yageze aho nyine agira ikibazo ndasudira. None se Nyarudindi uyu munsi wa none njya kugusura. Nibyo rwose Imana bamugisha. Imana yarabimbwiye n'ubundi. Barumbiza ukuri. Koko umuze imyaka 41 abasore bari hanze baravuga ngo nta muntu ushobora kumara imyaka byibura imyaka 5 yari umuntu ukuze atarasambana cyangwa atararyamana n'umukobwa. Umaze imyaka 41 uri imanzi byo ndimanzi rwose. Kubera ko ngi by'Imana nabikuriyemo kuva na kera kera. Ndabizi ko namenye ubwenge mbona njya gusenga nkabatizwa mu 1995 ira muri Kongo. Aho nge na mama wacu mu Bugesera aho twarahungiye. Imana yakurinda kugeza uyu munsi. Irandinda. Abakobwa iyo barebye se bumva bimeze bite ku myaka 41 yawe? Ubwo nuko nyine urihangana. Ntago sujya uryo ngo ugire ngo bifuze. Ndenyewe se. Nibyabura nyine umubiri aba ari umubiri ariko nago iyo ukorera Imana nago umubiri wagutegeka. Yego. Niwe ugutegeka ubundi. Nako ijambo ry'Imana ritubwira. Urahutegeka ubundi nago ari wo nago umubiri ari wo wagutegeka. Yego. Ugutegetse rero ubwo uva ku murongo Imana yagusizeho. Yego. Uti ndimanzi. Cyane rwose. Turaza kuganira mbwira ukuntu igihe uteganyiriza kurushaka. Ariko nyikubona ugiye guhindura imyenda bavuze ngomba kwambara nk'umukozi w'Imana uko ngiye gukorera Imana. Naje kora mbona kubisamo costume nziza cyane. Iyi costume wayibonye ute wayikuye byagenze gute? Nyera ku makuru. Ngiye costume rero. Nigeze kubona Uwiringiye Imana Theo. Ndamukunda pe. Theo muraziranye? Cyane rwose. Mva no mu Mutara naruhukiyewe. Ubwo rero mbona muri ya mashusho y'andimbo ya mbere abyambaye ndavuga tuhereye nanjye ngomba kubyambara biriya nkabidodesha. Yego. Igeze nsenga Imana irambwa ati ndabikwemereye ambara. Ariko hagarara neza abantu bakurebe. Abantu rero bazi ko wifuje ikintu cyane. Heba bakurebe ugisa nk'umanura neza ipatara. Bakurebe na ntuza na karuvati. Imana yavuga ati ndabikwemereye. Uri dodesha ngahe? Yewe ipantaro narayidodesheje mbere intwara 4500. Yaguhenze. Ikote byo jyanwa ibihumbi 12 iryonyine. Karuvati se? Karuvati nayiguze 1000. Igucyo nuko. Hanyuma ishati ni umuntu wayinyihereye. Akafunga ture ishati ko nimeze. Cyangwa dufungura ture kuri ishati imeze. Uriya baraje. Uriya sinenagura umwenda mu isoko. Reka mere uko kugwa nyiri mu Mutara. Kubera iki tutagura mu isoko? Uradodesha? Oya Imana ikoresha abantu nyine
agashati keza k'agasirimu ku si uwo kwambaye gutya neza n'ukora ubukwe none uzaba wambaye gute ibizaba birenze ngaho ngera wicare ko mukangiye kongera uhimbaza Imana. Iyi myenda se uyimaranye igihe kingana gute Nyarudindi? iyo baba weza umva imyaka ni myinshi niba ari 10 iri kujya gukaka hafi 20. Ekada kuko nayidodeseze muri 2000 na akanga na gafi 2008 aho ngaho. Ni 2008. Mbwa yidodesheje ubwo hashize imyaka 10 n'ingahe n'itatu. Ni 13. Hanyuma nane bagiye kubaza iby'inkweto yo noneho ni igitangaza cy'Imana. Inkweto byinana ukagira gute? Urukweto nyine nyine na wabonye kubyina ukuntu bwabaye rega nuko nyine rwase rucika oya rwase nyine rwasohotse nese Nyarudindi kutambayemo amasogisi. Ntabwo namba amasogisi ko nace kubera iki? nta kibazo niyo sitere nabonye iri kwaduka muri iyi minsi cyangwa ntayifite wasanga ntayifite yacitse ngambwiza ukuri nakwemereye isabune ariko n'amasogisi ndayagusigira rwose nayo nanze kwambara ibisogisi byacitse iracitse rero Nyarudindi genda nakubonye mba ndagukunze akufite n'igikundiro cy'Imana. Wambonye gute? Sinzi ukuntu nagize gutya mba ndakubonye nani ngomba kuza gukorera nk'umukozi w'Imana ariko ubusa neza ubusa neza nk'umukozi w'Imana. None se utuye hehe? Hari ahantu utuye ni iwawe cyangwa bimeze bite? Ntabwo ari iwanjye. Bimeze bite? Ubwo nyine nugucomba mikrofone abantu bari kukubura rwose ntabwo ari kukumva. Ni iwawe bimeze bite? Ntabwo ari iwanjye nugucumbika nyine nkuko abandi bacumbika nyine mu mujyi wa Kigali ukaba utegeze mu gihe Imana itaragira icyo ikora. Nabonye ari inzu itaruzura neza. Ni ubundi bwe ni kave ariko nta nzugi zirimo. Yego ariko niberamo nta kibazo. Uwo mo hadafungwa kose ntabwo igikoko kizagusangamo. Oya ko mbona n'ubundi ni mu mujyi ariko urana ko hitare mu mujyi cyane ntabwo igikoko kizagusangamo ngo kikurye. Oya inzoka se urarya mu gasinzira nta kibazo rwose cyane Imana irahandindira ikakurindira. Akuba wifitiye ibyishimo sinzi ahantu biva ko abandi babuze amahoro n'ibyishimo wewe babyavuye. Oya kubera Imana indimo nyine niyo inyuzuzamo ibyishimo. Yego Yesu mwami Nyarudindi rwose Nyarudindi rwose nari Nyarudindi rwose tujye tubishkura Imana igwe n'isaha cyane rwose igwe isaha igwe n'iki kindira ari n'ikindi n'icyo usaba ku buryo wahagara imbere y'iterano ukavuga bati arasa neza umukozi w'Imana. Ni telefone ya touch. Na telefone ugira dore ko mfite naka nyine nako rero n'ubu ngo manza kana zimwe kazimya kazimya ese ucagingira he? Eka ncaginga aho mbonye hose. Imana iguhe ugomba kuyimataci rwose. Nkiriya yanyu irakenewe nayo irakenewe nkiriya yanyu nkiriya tatu nayo cyane Imana ikankubitira igini igukubitira igini ako kagakora sakavuga ngo nkubitira igini ya Papa Boringo igomba kunkubitira igini. Saba Imana igukubitira igini turebe kwikubita nyuma y'iminsi mike. ahubwo ndaza kuzikuramo ahubwo mbyene n'ibirenge. Cyajya urambaye hajya iyi nize ukubyina ni uko nguko nyine bigenda. Urabyina Imana ikaguha izindi. Yego Imana iguha izindi mu izina rya Yesu. Naryo ubu ngubu ufite zingahe? Ufite zingahe? Indirimbo inkweto mfite imigoro 3. Imigoro 3 nagenda ugura 500. Inkweto ugiye uzugura 500. Inota 500 inkweto imwe. Banza kure muzitereka hariya.
ninkwereke ibindusha fatingo ninkwereke ibindusha mana we fatingo ninkwereke ibindusha fatingo ninkwereke ibindusha fatingo ninkwereke ibindusha fatingo ninkwereke ibindusha Umiterijini mana Umiterijini mana Umiterijini mana Umiterijini mana Tukubitira igini rwose oya igini yari kubisa Imana ikubita igini igini ryagiye ubona telefone cyane none se uyu munsi wa none ufite imyaka 41 sibyo yego uba muri iriya nzu idafungwa yego sibyo yego yakave ikizu taranuzura ngo cy'abakire uguwe neza muri Kristo Yesu cyane rwose indirimbo urazifite ndazifite ndagira ngo utubwire ukuntu waje i Kigali umuntu uturuka muri biriya bice mu burasirazuba ntabwo abantu bajya bakunda kuza muri za Kigali batari gushakisha imibereho kubyageze nawe nicyo cyari kikuzanye byagenze ute njyewe njye nageze mu mujyi wa Kigali ariko sinenze ko nzanabugeramo na mbere ubundi natangiye guhimba indirimbo mu mwaka wa 2001 ni kera noneho icyo gihe nari muri ADPR noza amakorari burinze gutoza amakorari bura korari yasubiye inyuma mu miririmbire inume nagenda nkayitoza geti zamuka mu mwuka nuko bigezaho nkajya nkubita ingoma nkomeza nkurira gutyo mu mana muri korari bigezaho abo muri korari nyine babagwa bari barimo ni muri korari mbigisa kuvuza amapendo gutyo bibaho ngaho abo muri abagabo muri korari akajya avuga ngo yego ko wirirwa wikaraga amagute y'abagore none bakajya bambwa ngo wowe ngo nawe uzagera ngo wowe ngo n'ahantu uzanagera na gato uzaguma hamwe bakajya bambwa ati weho ngo uzakubita ingoma uyikubite uyisazireho hasiga uyihirimeho najya gusenga Imana ikambwa ati mwana wanjye ndi kumwe nawe ati nzakuzamura ati imijyi utazugiye kuyimenya ubwo noneho bigakubitiramo no mu rugo mama ari we nari nsigaranye mama arandwanya nabasiki banjye noneho mama neza abo kwa data wacu bavukana na papa barandwanya koko mama akajya avuga ngo naramunaniye ngo kuba ko njya gusenga kandi nawe asenga muri ADPR n'umuhanuzi basiki banjye n'abaririmbye nuko nkomeza kurwana n'intambara gutyo bigeze aho ngaho ubwo paruwasi ya Rukomo mbanyivuyemo njya mu yindi paruwasi ya Gwibare ngeze mu yindi paruwasi ya Gwibare yiranyizera noneho mu murimo w'ubugenama ima y'umurimo w'ubugenama nuko ni muri korari baba banoreye umubitsi w'urubyiruko ubwo ndi Rukomo nayivuyeho ndi Gwibare bigeze Imana iransangira ngo ati mwana wanjye fata amasengesho y'iminsi 4 ndayafata nyafashe bigeze irambwa ati fata Bibiliya mu rusengero nyiraho Gwibare fata Bibiliya irambwa ati soma Nehemiya uhere ku gice cya mbere ukirangize cyose ku ibice byose byayo bingana nangira gusoma amasengesho nyavamo ngeze ku gice cya 6 numva hano Nehemiya yubatse inkike zari zarasenyutse ahura n'intambara Imana yambwa ati aho nashakaga naho ngaho Imana yambwa ati rero ngiye kukuvana aha ngo ujye ahandi ati ngaho rero bini ibiki yego njya ahandi si biki buriya rero Imana imbwiye ikintu ntabwo mpfa kwemera nuko mbwiye Imana ati reka Mana wenda ni kuri umudugudu nkavuga nkajya ku wundi Imana yambwa ati tugongeye kukujyana ahandi
nta n'umuhanuzi yigeze ikoresha, ni wowe yasanze nta n'uwo yigeze ikoresha wo muri ADEPR. negeza abantu batuka yigeze Imana yambwira ati ninjye turi kumwe, ninjye kukwibwirira. bigeze injyana mu nzozi, ndota ngo nambutse amazi, ngo ndi kujya gusenga hakurya, mbona ngo ahantu ngo abantu bangahe bakeya nka 3 gusa basenga. ndavuga ati bari ahantu nuko bigeze aho ati ni hariya najya manyura kuko nkabona abantu bari gukubita akagoma hakurya wambutse umuvumba cy'abayaga. nuko numva ijwi riramanutse rambwa ati mwana wanjye aho ndi kugutumana aho ngaho uri kwitegereza. ndabyanga mbwira Imana ati oya sinshobora kujya hariya ahantu, ndava ahantu hari ibyuma se njye se ndajya hehe? Imana yambwa atumva igihe kirageze haguruka, nudahaguruka ndakwica. mbwira Imana ati Imana ibi ni ibiki? Imana irambwira ati igihe kirageze nshaka kugira ngo muzamure ugeze ahantu utagombaga kugera. Imana irambwira ati muri ADEPR do baragupfinyagaje, Imana nagusezemo kuririmba ntabwo wari kuzaririmba. bigeze aho Imana irambwira ati sezera abo ubona hafi. najya kugenda negera umukirisitu wo mu Diakona, nkambwira ati rero ngiye kwigendera. ugiye kujya he? ndavuga ati yewe Imana ikumbwa ngo ngende njya ahandi, aho igiye kujya simazi. wahabwo wenda ni muri ADEPR ahandi hirya, ngo se wajya he? nuko byagira umutima ukamvuyemo nkabipinga. Imana ikambwira ati nudahaguruka ndakwereka. ati nudahaguruka uzagwara indwara bayishakise bayibure. nuko bigeze aho mba ngiye ku mupasiteri witwaga Manase, yarapfuye wo muri ADEPR Rukoma. ndamubwira ati rero Imana ikumbwa ngo ngende, ariko arambwira ngo ese wamaze wabonye aho ugiye kujya? ndamubwira ati nabonye aho ngiye kujya, nabonye ari itorero. ati se nirihe? nabazize nsanga ngo ni Vivante da. nuko arambwira uwo pasiteri yarapfuye, yambwiye ijambo rimwe, arambwira ati reka nkubwire, yambwira abikurikize muri Bibiliya sinzi ahantu byanditse. arambwira ati umva genda ujyame, wongere ujyame, niwumva ijwi rigarutse ngo genda ugende ubyumvire, niwumva rero ritongeye nuko nyine. byageze aho nditahira, nitaye ijwi rirongera riragaruka ati wanze. nuko imba ngiye muri korali, ndagenda niyangiye mfata ingoma ndondiri ndaze kubita kwa kundi nzi gukubita ingoma, noneho biba birazambye ndabisamba gusa. korali yaririmba idirimba igapfa yaririmba ingoma nazo kunze kubizega gusa nkagusagura vuba vuba bikaba birapfapfanye, intoki ziratitira. ndavuga ati ni ibiki? bigeze aho baba bazanye ikayi, ati rero tuguhaye ikayi wandike rero abantu bagomba kujya baguha amafaranga mu kuyifata gutya. intoki ziratitira ziratitira. ndavuga ati Imana nanjye ikubita umutima wenda kuvamo, nenda kuruka. Imana yambwira ati ndi kukubuza utagira ibindi ufata. Imana yambwira ati amafaranga ubike gituye abaho, utagira n'atanu utwaraho ngo uraririye, utagenda n'umuvumo. bigeze aho ndababwira ati rero ndigendeye, ubwo Imana imbuzize gufata n'ikayi ni mu bigumane. ndabwo ati amafaranga mfite yanyu ngiye kuyabasubiza, murebe uwo muyaha. bigeze aho ubwo Imana irambwira ngo fata perezida umujyane inyuma, mubwire ibyo umubwira. perezida wa korali ndamufata mujyana inyuma, ndamufata mujyana inyuma. mufase mujyanye inyuma, ndamubwira ati Imana irambwiye ngo ngiye gutandukana namwe, ariko nawe ubwawe nubwo usigaye muri korali ugiye kuyiyobora, ugiye guhura n'intambara. byageze aho rero ubwo korali waje kuhava gute rero? ndakubwira korali mba ngeze ute, mba mvuyeho, mba ndagiye. wa muperezida arwana n'intambara muri korali, baramurwanya. nza kubimenya. bigeze nibwo byageze aho mpita ngira ute, mpita nyigendera, mpita njya iyo hakujya kuri Vivante. ngeze kuri Vivante mba ngiye mwiyerekwa ngo mbona ndi gupita abazimu bari aho mu rugo rusengero rwari rurimo abantu 3, pasiteri n'umudamu n'abana be 4, harimo n'abandi 3 bari bagezemo ako kanya. nuko ngo mbona ndi
nkabakubita ngo bakamanuka mu mazi nkabasangamo bagenda bambuka ibishanga bagenda bari kurira nk'amapusi ibindi birira nk'ibihinja ngo biragenda. Imana yambwira ati abadayimoni baraha muri rusengero baragiye. Bigeze aho bari bafite akagoma nagakubita kakatara kankiriye. Ndabwira mu pasiteri ukwivate wari uri aho ngicyo bayaga ndavuga ati iyi ngoma sinyishaka, koresa izindi, akoresa nk'izindi 3 ndazihambira nkagenze ndazikubita. Asiga abantu baraza. Paruwasi ya Gwibare ibigeze ute? Niyo mpamvu paruwasi ya Gwibare nta kintu nayishinze. Niyo mpamvu nabwiye Imana ati Imana wewe numa amafaranga nzagenda mbashimire rwose, nzagenda mbashimire na kintu kibi mbashinze. Nuko bigezaho baba bagiye kwigabura, baba basomye umushumba arankundaga kuko babizi ko nageraga kuri paruwasi nkakubita ingoma cyangwa nanateze kubise nkafata gitari ya base, abandi bagafata amagitari yahore bagacuranga, ariko ntawe afataga gitari ya base ngo agiye gucurangira korari nari ndimo ngo afate base nge mari. Wapi ninjye wabwaga ngo turaririmba ku byuma cyangwa turaririmba ku ngoma zacu. Buri korari nkayibwira ati tugiye kujya kuri paruwasi kugabura, buri muririmbyi afata ingoma zari ingoma zijya muri 7. Bigeze aho bageze ku bugaburo barasomye abasohotse, yumva ngo dusenge Imana z'abatisita yarasohotse. Umupasiteri ngo he wende ngo dusenge Imana z'abatisita. Ka gahungu kundaga kubita ingoma hano ngo yaragiye. Ati kubera iki? Ati yewe ngo barabisobanura ati yatusezeye ngo ni Imana imujyanye. Ahita ababwira ati rero nimba ari Imana imujyanye mu mureka agende avuga ubutumwa, nimba ari wo kugaruka azagaruka, nimba ari kugenda akaguma iyo ngiyo azagenda, nimuvana naho areka ikamujyana ahandi ariko azaba ari ku murimo w'Imana. Ariko amagambo muri kuvuga muyarekeraho rwose, mureke kumunegura. Nuko ubwo rero ngenda gucyo nanjye vuga ubutumwa. None no mu ADPR none bumvise ngo natangiye kuririmba ku giti cyanjye njyenyine mimbaza Imana, batangiye kujya banumira mu makonseri ukajuririmba. Hanyuma waje kuza Kigali rero? Nazi Kigali byageze Imana irambwira ati tegure ugiye kujya i Kigali. Irambwira ati mbwira Imana ati se ko natiki, kandi Imana yabonaga inamba ndi kugwana mu rugo. Irambwira ati jya kuririmba aha ngaha. Njya kuririmba bwa mbere kuri Zeni Tepu i Nyagatare mu mujyi. Ndaririmba nakoreshaga diskete, bapfundagiye amafaranga mu mufuka. Ndavuga ati mbonye ayo kugura agashati. Imana irambwira ati umva itonde ndavuga ati Imana ibi ni ibiki ndi gutaha, nigendaga n'amaguru. Nuko bigeze aho ngaho Imana iratsanga irambwira ngo yabike. Iyo ni itiki. Ndavuga se kituzuye ati yabike. Kuko nabikaga amafaranga bashiki banjye bakayisakasaka bakabarajyanye bakayaha mama. Nuko nibashaka kungira ifaranga mu ntoki. Nuko bigeze aho ngaho niri costume nedodesheje mu bishimbo narariharitse n'ibishimbo n'ibigori nabwo ndidodesha. Mama yagiye gusura mu nawe mu Bugesera. Aje bashiki banjye baramubwira ati yadodeseze ngo agiye kuye ibishimbo yabiguresheje. Mama ambunze amakaritsiye yose imidugudu yose ngo namwibye, ariko ikote riri ku mutayeri. Nuko bigeze aho ngaho intambara ndwana gucyo n'intambara. Bigeze aho amafaranga nayo mfite nyaho umupasiteri wo mu Vivante nawe arayajya abarariye. Nuko ndavuga ati Imana se kini kumbona none Imana irambwira ati tegure igihe kigiye kugera ujye Kigali. Nuko bigeze aho umupasiteri wanyoboraga kuri Vivante azina i Kigali yanga kunzana. Nawe ni Imana saa kujya ngo ibizimanga tirinzemo izanzane ngenyene. Nuko bigeze aho ngaho aransiga nsigara mu rugo. Mbwira Imana ati Imana ibi ni ibiki? Imana yambwira ati genda ahandi hari igiterane. Njya kuri Sambre Dodi hakujya ya Cyabayaga ndaririmba bapfundagiye amafaranga mu mufuka.
amafaranga Imana yambwa ati yibike nayo nita iki kwiyongera iruzuye. Nuko pasiteri nabwo ari kugenda yajya nabizi. Nubwo igihe cyageze Imana iransanga irambwa ati mbwira Imana ati Imana ese pasiteri kagiye kandi nari kujyana nawe. Imana irambwa ati humura mwana wanjye ntabwo urugendo rupfuye rurakomeje. Nkomeza kugenda nkore murimo w'Imana gutyo. Nuko baramamagaye pasiteri narabaye pasiteri iyo ngiyo nuko bigeze aho ngaho ijwi ry'Imana rirongera riramanuka rirambwa ngo mwana wanjye itegure tariki 20 z'ukwezi kwa mbere zizavuga uri i Kigali. Mbwira Imana ati ibi ni ibiki koko. Imana yambwa ati zizavuga uri i Kigali. Nuko pasiteri Ovivate bwo yarangiza igiterane yagarutse abica bayaga ndamubwira ati Imana yambwiye ngo tariki 20 zizavuga ndi i Kigali. Noneho nge nkajya ngo nukuvuga utumwara ku Ovivate nkahita nsubira mu Mutara. Igeze pasiteri yambwa ati rero ku cyumweru uzizavuga uzajye kujya n'umugoroba wagarutse. Nuko bigeze Imana yambwa ati fata imyenda yawe yose ugende. Tariki 20 zigeze. Tariki 22 zavuze ariko cyumweru hari kwa gatanu icyo gihe tariki 20 z'ukwezi kwa mbere. Nuko bigize aho ndaza njya kuri Vivante. Ngiye kuri Vivante nuko maba icyumweru mugende kuhaba naho ubwo ndabivuga. Kuko igihe nige tuzabivuga wa mugani wa yandirimbo ya Afurika ati tuzabivuga. Afurika ni inshuti yanjye cyane uri uririmba ijambo. Nuko bigeze aho Imana irambwira ati umunyamwuka n'umunyamubiri ntabwo bakorana. Nibashobora gukorana bavemo bambavuyemo gutyo. Imana yambwira ngo uceceke nubabwire bo noneho kuko muri ADP nari narababwiye kumbavuyemo nta kibazo. Imana ngo tuceceke nubabwire nisohokeramo bagakomeza ngo dufite umuhanzi wahe uwo bapinyagaze ngo baramufite. Nuko nigira mu yandi matorero nayo gutyo yo hasi nkarusha kudindira ndavuga ati Imana yanjye ibi ni ibiki. Imana yanjye amategeko kuba ngaho nyazenguruka. Imana yansanga irambwa ati mwana wanjye agasozi kamwe nikakwanga uzakavuga uhungire ku kandi. Imana irabimbwira ati kugeza igihe nzakugeza ahantu nzakwicaza neza nkakuzamura. Nuko bigenda gutyo nkajya njya kuririmba. None ubu nguri he muri etorero? Ni hano hakujya kuri Eteresheni Church. Hano kuri Eteresheni Church tenga hariya Ngo hitwa Eteresheni Church. Etoresheni? Restoration. Restoration. Uyu munsi none rero murahimbaza Imana wageze muri Kigali. Hariya waje kuba muterera. Hariya homba. Ubundi naraje ndugukira kwa Theo. Mva kuri Vivante bamaze kumbwira ati ngo uririmba unywigira kuko nari kwa pasiteri ku rusengero. Umuzamu waho rero nawe akajya mbwira ngo pasiteri yarakwanze ninge baguhaye barajya kuguha ibiryo bamaze kubigucunagurizaho gusa ninge ndagusinzwe. Nibwo Imana yambwiye ngo haguruka ujye kwa Theo. Genda njya kwa Theo mbaririzaho Theo hari mba ndahamenye. Nuko ubwo rero bigeze aho Imana yambwa ngeze kwa Imana yambwa ati fata amasengesho iminsi 3 mba ndayafashe. Nyafashe rero nuko umunsi wa kabiri nibwo Imana yise igirute bari ku mugwe watakajya njyana mu butayi. Imana ikavuga ibintu byinshi by'Imana yambwiye byose mu butayi mugwe yanjyanyeyo nibyo ngo bigusohora. Nuko bigeze aho ngaho bitamvayo mba ku Afurika ndahava ndetse Kimicanga nibwo nayibayemo nyine barayisenye inzu nari ndimo barayisenya ndara hanze ukwezi. Imana irambwa ati rero mwana wanjye ntabwo nshaka kuwicara haguruka ujye kunambira. Agenda nkaririmba bagapfundagiye amafaranga mu mufuka. Imana ikambwa ati ariko utavuga aho uri kurara uceceke. Agayitambira yewe ndetse bakanansira ku bitugo pe. Nuko mwitahira hanze zamaye babonaza
zikaza zikicara iruhande rwanjye. Yewe pasiteri, Imana izakugirira neza we, Imana izagutabara niba nawe uracyayikorera, ariko twebwe twabivuyemo. Za Bibiliya dore ziri hariya, twabivuyemo, ariko wewe Imana uracyayikorera. Nuko bigezaho nibwo hari umukecuru, uriya musaza wabonye we bukeye gutya, nibo bamvanye mu gishanga hanze cy'imicanga, nza kuhaba, bubaka akazu k'amabati. Buriya kari akazu yayicayeyo kari amabati, aza kukavugurura. Kavugurura rero bigeze aze kukavugurura kari amabati, bigeze aho baba. Ubwo rero bigeze aho ngaho, ubwo bigeze aho ndi muri ako kazu, mu gihe njyamye ngo ngiye kubona kari akazu ko mu gishanga, ngiye kubona mbona abamarayika babiri baraje bafite ibikoni, ariko barabimisha. Ngo njyamye, ngo mbona ndaryamye ndi munsi y'igihuru, mbona abamarayika turekeye, jya ngira ubwoba. Barambwira ati umva wigira ubwoba, ati tuze tugusanga. Ibikoni barabihisha babishyira inyuma. Umumarayika wari uri hagaze imbere yanjye, undi ari inyuma, bahanye intera mbese metero kuri metero. Bigeze aho rero umumarayika wari uri imbere yanjye arambwira ngo umva nkubwire, tega amatwi nkubwire, kanguka nkubwire. Ndakanguka. Nuko arambwira ati aha ngaho uryamye ntabwo ari inzu, ni igihuru, ariko ukigumemo tuzaza tukigukuremo. Ngomeza baba barigendeye. Nuko bigezaho nibwo igihe cyageze, igihe kigeze mu gihe cyo gusenya, Imana irambwira ati nze kugusura. Bigeze aho navuga ati nziza kunsura nyine njyana ahantu heza. Bigeze aho Imana irambwira ati haguruka ugende. Ndagiye, ngiye iyo narindi iyo ngiyo, nuko ndataha. Ngeze hano hakurya, hano rw'intare, barambwa ngo akazu bagasenye, ibintu babisoye hanze. Bwira Imana ati ibi ni ibiki Imana yanjye, nibi wambwiraga se? Ndituriza. Niturije. Bigeze aho ngaho ndagenda nirebera ibintu babisoye, babitwikiye. Bigeze aho ndi mu mama nawe uharaguru nyine wako uharaguru muri ara mazu yo haraguru hano mu Nzamena. Arambwira ati pasiteri, ntabwo mwemera kurara hanze, mfite inzu y'ibyumba 2 na saro, maze ameza ngahe yose namupanga urimo, ngo nube wibereyemo, ariko rero nsengere mbona umupangayi. Mpita muhanura ndamugatuhereye ubu nsizemo umupangayi, uramubonye vuba, biraza byihuse, umubonye vuba kandi numubona uzahita unsohora. Nuko mbayemo iminsi 2 3, umupanga baramubonye amunsangishamo, twibanira neza n'uwo nguwo, nawe ari mu kindi cyumba, njya mu kindi nanone. Bigeze aho igihe kigeze, barambwira ati rero tujye kuhavugurura. Ndasohoka hanze. Nsohotse hanze, ibintu byose bimwe bye biri hanze, ibindi nari ndabyinjiza mu nzu bijyanisa hahandi hanze. Nuko bijyanye hahandi hanze, numva ijwi ry'Imana ramanutse rambwa tumva nkubwire mvugane nawe, nega amatwi, ubundi wari ugiye hehe? Ati ni ibiki? Ubundi wari ugiye? Ati ninjye Uwiteka tuvugana, nakubwiye ko nkusuye, none wari ugiye? Naraje nsanga ntabwo hari. Ubundi wari ugiye hehe? None ndakubonye. Ati nze kugusura rero. Bigeze aho ngaho, uriya muzamu nawe abarambwira ati ninzamuke mbe nirarira hariya. Ubu niwe uri kurara. Nuko mba ndazamutse. Mazamutse nkuko Imana ari imbwa ati rero ndagusuye, noneho ndakubonye, noneho nkuboneye hafi, cyo nashakaga nyigezeho. Nibwo byageze aho ndi kugenda ndara haruguru, ariko birabishashi bitariho, ndara hasi gucyo, imatora zikiri hanze. Nuko bigeze aho ubwo ngenda gucyo nsa nk'uwihisha, ariko inyagutabarira ziraza bwa mbere zirambura, usanga natembere bwa kabiri zirambura, bwa gatatu babasanze magazi impande y'ikirayo bya bintu byanjye. Bambwira ati pasiteri, rero noneho twari twarakubuze, ati noneho ngwino tugende. Ariko abantu bakambwira ati ku pasiteri bazajya kugufunga. Ubwo rero njye simbyiteho, ariko Imana nayo ikambwira ati mwana wanjye nze kugusura. Nuko bigeze aho ngaho, bageze ute, barambwira ati tugende. Ntabwo atari ko rero nubwo munjyanye nabonye aho mba ibintu ndi kugenda mbyimura.
nuko baranzamuye hariya kuko hariya nene wabonye ko nta bintu by'akavuyo kagomba kuhaba banzamuye hariya nuko bazamura barahagera uriya muzamu aba yabyumvishe baratongana nuko rero bigeze aho ubwo rero baba bageze ute baranjyanye nuko banjyanye bageze imbere Imana irambwira ati mwana wanjye imodoka ize kukujyana ngiyo ibiraje Imana irambwira ati irukanka vuba vuba uyurire ndagenda ndayurira baravuga ati umugaso nawe aravuga ati se umuntu mwamutuzaniye ari hehe baravuga ati yageze mu modoka ngenda mbabwiriza bigeze aho ngaho mbangeze ute bangeze ku murenge umugasa avuga ati se uyu muntu twamwambika amapingu ngo hoya basi nako mwambika amapingu arishimye rwose nta kibazo afite ngeze ku murenge nuko mvamo nta kibazo nishimye ngana n'abapolisi bareba ibyangombwa mfungwa n'indimbo yanjye barayumva nuko bigeze aho rero babona ndishimye barambaza se ko wishimye ndavuga ati ngewe kubera Imana indimo ndishimye kandi nta kibazo mfite nuko bigeze indirimbo barayumva baragufunga byari mu mugambi w'Imana nuko bigeze aho umupesi avuga ati mva rero ngo ni wowe koko ati ni ngewe abwira umugasa ati vayo hano aramubwira ati ni uyu mwatuzaniye muzi wo mwazanye uwo ari we nuko umupesi arababwira ati uyu ni umukozi w'Imana ni n'umuhanzi ntabwo ari inzererezi ahubwo tubonye ibimurimo by'Imana yamusizemo bizagira abantu benshi umumaro nuko bigeze aho bagenda banganiza barambwira ati se wize ko ufite ubwenge bwinshi wize ngahe ndavuga ati oya ntabwo nigeze niga nabaye mu buzima bubi kwa mama wacu nkubitwa ibigufuri by'igare bisi nyine mva mu ishuri ndi mu wa 4 naramenya no gusoma biciye mu gitondo baragaruka nyira ku murenge nuko bigeze aho barambwira ati tukujyanye kujya kubwiriza bari abasinzi bariyo babanjyanye gutyo ngezeyo umupolisi arapontika ngo twabazanye umukozi w'Imana nuko numva baramamagaho nari ndi kwa Kabuga mageze cyangwa ni abapolisi b'amanyenyeri 3 arambwira ati ngwino umukozi w'Imana ndiko bigeze aho ndaza mbanda n'abaririmbiye bigeze no kumbona kuri televiziyo kera icyo gihe nuko umwe arambwira ati ariko nigiye kukubona kuri televiziyo ndavuga ati ni ngewe ati ni wowe nuko barambaza ati ndavuga ati ndabyara umusore ndi imanzi ati kubera icyo utarazana umugore ndavuga ati ngewe Imana yambwiye ko nzazana umugore ariko yamaye inzu yanjye bwite mu mujyi wa Kigali barambwira tumva umukozi w'Imana na gisupusupu yaba yaratabawe wewe n'utabarwe nawe uzatabarwa umukozi w'Imana Imana izakujyana neza kandi izaguha inzu yawe mu mujyi wa Kigali bigeze aho ngaho ndi kwa Kabuga ndangiye kuririmba umupolisi aravuga ati rero ese urasaba iminsi yo kuba ahangaha ingahe ndavuga ati njye ndi mu maboko y'Imana arambwira ati oya ahubwo uri wageze mu maboko y'Imana babansize mu maboko y'Imana gutyo muri gereza nuko baritahira bamaze igihe kingana ute ukwezi n'icyumweru Imana yagukuyemo umaze kubwiriza abantu benshi cyane bamaze gukizwa yego nuko mbwira Imana ati Imana ariko bakima kunanga mu maboko imbere y'Imana bahise bagenda baribagirwa nuko bigeze aho mvuga ubutumwa bakagenda banzengurutse mu bihodi ndirimba igihodi cyanyirukanye ni igihodi cy'abanywi b'urumogi nicyo cyanyirukanye ngo reka ndaririmba ntabwo twebwe tubishaka nuko bigeze aho njya mu gihodi cyabo kindi cy'abazo bibiharwa ndabaririmbira barananyambika ngaruka mu ikaritsiye nambaye ariko ngomeza aho ngaho nyine mvuga ubutumwa igihe kigeze Imana yambwiye ati igihe kivuga ubutumwa kirarangiye narakuzanye aha ngaha Imana iransangira ngo ati mwana wanjye icyo nakuzanye aha ngaha nshaka kugwa budahangarwa bigeze aho ngaho nkomeza kuvuga ubutumwa mbwira Imana ati Imana ko nta muntu wo kunsura Imana irambwira ati ninjye turi kumwe nta muntu nshaka kugusura naho mu ikaritsiye bari gupanga kunsura ngo bahite bagira ute bangambanira banyohereze mu Mutarana none iwacu nuko yigeze Imana yambwira ati igihe kirageze ibineze igifu cyangwa ibigori cyangwa n'ibishimbo bigeze aho ndarwara ariko ni zari inzira z'Imana bigeze aho nkajya mbabwira ati ko ndwaye barambwira ati wowe rero
wamuhanze wowe pasiteri ntabwo urwaye waririmbye mu rusengero urishima urabyina abantu baranezerwa none ngo urarwaye dusaka barembye cyane cyane ariko barembye bigeze aho Imana yambwatereka ndashe mbemeze rimwe bigeze neza inkorora ndakorora Imana ikinga ngo ivuga tumwererangiye ndakorora bigeze mu gicuku baraza tudusaka umuntu warayakorora avuga ati ndakavuga ati ngo ninge ngo hoya se ngo dusaka arakora abari uruhande rwanjye bavuga ati ni pasiteri wamuhanze kuko barimo pasiteri benshi ariko banandukanyiriza kundi n'umuhanzi nuko yigeze baravuga ati ngo rero naze ndagenda njya ku murongo njya kwa muganga aravuga ati rero amutunini dukeya twukuze kugira ngo nyine tubizemye inkorora nuko aravuga ati mwicare hariya hanze muganga avuga ati akagasaza mukavugire gatahe mukavugire gatahe nuko bigeze aho mba ngize ute baba baranyanditse nanjye mba ngize ute mba ndatashe nsubira mu gihode gufata silipa nari mfite nuko abo mu gihode bambwa ati yewe pasiteri we udusengere rwose natwe dutahe udusengere uratashe Imana ishimwe disi uratashe utaje se wagarukiye wabonetse waruhukiye he naratashe maze gutaha nduhukiye hararaguru nyine kuva n'ubu ngubu ubu ni huri wagiye cyangwa utebo gufungura imyaka 2 gushira ni muri 2019 yego ni cyera ukwezi kwa munani hanyuma ukomeje ku kintu cyo gushaka rero imyaka 41 ntago wigeze urambagiza ngo wenda ube washaka Imana ibyange ko abarokore bakunda Imana bakumva n'ijwi ry'Imana bakanariyumvira bijya bibabaho iki gushaka ntago waba warigeze kurambagiza Imana ikaba yabyanga cyangwa wenda ukaba ubungu nta mukobwa urareba ngo mvura uramukunze cyangwa se uramushimye ngo murambagize nararambagize bigeze Imana irabihagarika rambwa ati tuza mwana wanjye ndi kumwe nawe hari umukobwa mwakundanye twe twarakundanye Imana wifitiye n'amazu ye ndetse yifitiye amazu ye ajya no kurangura hanze yego niwe wansabye ngo arankunda kugira ngo mwemerere n'abandi bantu yaneje yarabaneje barambwa ati rwose umukobwa aragukunze nabwo ati kandi ari umukobwa mwiza mwiza bigeze aho renda ngo ati nanjye ndabyemeye tugenda tuganira gutyo mbese biri ahisaka ngo ubukwe vuba Imana niwe yasanze bwambira amubwira ati urasha uwawe nuko bigeze aho nanjye ngakomeza nanjye mfite fiance mwikarice nkako ati nanjye mfite fiance ndi hafi gukora ubukwe Imana yasangira ngo ati tonde mwana wanjye ntabwo nzagusubiza mu marira warize Imana yambwa ati tonde nzaguha inzu yawe wigenda kumaza afite nzaguha iyawe bwite cyitegererezo uyicaremo ukiri n'umusore nibwo nzagukorera ubukwe nyuma yaho bigeze aho ubukwe turicara arambwa ati Imana yarabyanze Imana arambwiye ngo ntabwo rwose ngo ntabwo ngibishaka ngo rwose ngo usure uwanjye ndamwihorera uyu munsi se uhagaze ndaho ngaho gutyo nta wundi urabona se Imana ntirakwemera oya igihe ntikiragera itarama inzu yanjye nk'uko abimbwiye igendanye n'igihe nta kintu navugana n'umukobwa wapi bari kunshaka n'ubu ngo mukobwa ari kumbwa ngo twongere dusubikane urabeshye ntago arashakana n'ubu afite imyaka ingahe murangira abantu dukurikirana abasore bavuze kigera afite 28 ubu ntabwo nzi iyo afite ubu ngubu ahari na 30 na ubu aho ngaho we kandi afite ibifaranga byinshi narayafite rwose afite n'imodoka oya ariko ararangura ajya kurangura hanze cyane rwose n'ubu yambwiye ngo amafaranga kuki wamwanze oya kandi uyu mushaka yeko Imana yaguha niyo nzu nyine Imana yambwiye ko izama inzu yanjye bwite yanjye kuko nyine ugende muri bira ngo afite inzu aragusuzugura da akuzi ko ari byo aho ngusuzugura Imana yanze agasuzugura ariko nubwo Imana itaragira ikintu ikora ntabwo byakubuza kurambagira oya warambagije oya narabona inzu yanjye ngo nyicaremo Imana iramba ati mwana wanjye niba urafata n'ibihumbi 5 mu ntoki kagera muri umujyi wa Kigali akoze tuvugisha ukuri kuva wabaho kuva wajya muri Kigali amafaranga menshi wafashe nangana
ni 2,000 ni 3 mbese wongiriraga impuhwe mu rusengero ni 3 amafaranga menshi wafashe nanga ataravuga ngo uwagugira mu ukayafatira icyarimwe ni 3 kuva waza muri Kigali cyane waje muri Kigali ryari 2012 rwaje mu kwezi kwa mbere nturafata amafaranga hejuru y'ibihumbi 3 reka da kireka iyo nakoraga ibiraka bama 1,000 gucyo bagenda bakijya bama 2 gucyo nkakijya gucyo ngenda guhumbi 20 Imana ishimwe ndagenda ngura umuceri ye cyane rwose Imana arabwa ati mwana wanjye ukunda umuceri cyo kuzimana ikibimbwira ati mwana wanjye nari nabwiye Imana ati Imana byaransanze nakigara Imana yambwa ati manuka mu bigori mvugane nawe ndagenda ndasenga mbwira Imana ati Imana rero reba biransanze rero ngiye gusubira mu mutara Imana yambwa atumva mwana wanjye nakuzanye i Kigali nyikuzanyemo nakuzanye kunkorera sinakuzanye gusaka ibindi byo hirya no hino ibi nagukishizemo ni ishuri irambwa ati kandi ikindi ikiri kukwirukansa kugusubiza iriya mu mutara Imana yambwa ngo uzajya ujya mu mutu ugiye kubasura ariko umwenda bayi bakuze ntuzaba ari gusubira nayo nuko irambwa ukunda umuceri wawusizeyo barawuhinga ngo ukunda umuceri atinze kugabura muri umujyi wa Kigali ujya kurya umuceri ariko zo kugura n'agasabune kugira ngo ikositimu yawe ngere uyitunganye neza sibyo yego n'udusogisi yego nuko bigezaho Imana koko ngenda ngura ikiro ngura karofa ariko Imana indinda kurwara igifu byatewe n'umuceri irabindinda pe irabindinda naba natabonye umuceri igifu kikanja koko nagera ku muntu uri kurya umuceri nkawutekereza naryo kuntu maze iminsi nk'ibiri nta muceri nkawutekereza igifu kigaguruka kikanja hanyuma rero mubonye n'ikiro igifu kigakira tuma tugana ku musozo wavuze ubuzima bwawe bwose uvuga ibyo kurambagiza uracyari umusore w'imanzi utarakubagana tubwira uburyo kuvagera mu Kigali wari utarafata 3 uyu munsi wa none rero dore ibyo Imana yavuze igiye kubisohoza cyane rwose 20 ntujya kuyakubita ku mufuka cyane rwose Imana ishimwe ubwo n'akanyamazo gateka nzi kugateka none turagira ngo ndagira ngo tuma tugana umusozo tubanze duhimbaza Imana wongera uvuga Imana dore Imana ni Imana ikugiriye neza isoje ibyo yavuze yavuganye nawe uyihimbaza mara kuyihimbaza tubwire abantu badukurikiye mbabwira ngo ari kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo impundu zikavuga kandi Imana yacu yo mu ijuru ni Imana isezeranya yarangiza igasohoza ntago ibeshya nta nubwo yivuguruza ibyo yavuze no kubikora izabikora gusa uhagarare wizere ibyo yavuganye nawe nurangiza urindire igihe nikigera Imana izabisohoza noneho rero ndagira ngo mbwira kudukurikiye kuri Zaburi nshya wowe ukurikiye Nyaradindiri pasiteri Jean Baptiste umukorera umugisha urabona kositimu ayimara imyaka 10 n'ingahe ni 3 n'atari 10 urabona harimo yagiye ashyiramo hari aho yagiye icika kongera akayitunganya neza kugira ngo avugire Imana wabishatse wagira gutyo ukamuhereza agashati ko kwambara akonyera udindi reka mubwire mfite kositimu ndi buguhe Imana ishimwe cyane ndafite kositimu ndi buze kugwa rwose yego kandi zaba ari sawa yego nzayikuzanira vuba ngaha usizankwira yisa kwigukwira kositimu igura 300 niyo nzakuzanira yego ko ntuzayigurisha sinsa kugurisha ikintu Imana yamaye nanjye ngomba kwambara nkaberwa nk'abandi bahanzi nzayikuzanira niba nashoboka tuyigabanyishe igukwire neza noneho uyambare uberwe harya ubu ngubu ubone iyi ngiyi ikubereye neza igukwiriye neza iyi ngiyi ubu ubona igukwiriye neza ku buryo wayigabanyisha ukazayinganyisha n'iyi ngiyi iyi irankwiriye kereka ipantaro nicyo kipantaro kinini gusa nayo kositimu nahanga bomba ariyo ni iyayo rwose umva ndayikwemereye Imana ishimwe cyane nzagaruka hano nyikuzanire n'ukuri yego hanyuma rero tuma tugana ku musozo ndagira ngo
abakunzi bazabona icya nongere mbabwire iri jambo rivuga ngo sinifuza ko wazagirwaho n'ijambo Kristo azavuga ngo mumve imbere mwawe mwe sinigeze mbamenya ngo nari nshonje ntiwangaburira ntibigeze unyambika ntibigeze unsura oya simbyifuza niba ukurikiye kino kiganiro ahubwo umukozi w'Imana Nyarudindi wamusura ukamugiraho umugisha umfasha umuntu utaratunga amafaranga arenze 3 urumva adakeneye gusurwa nawe mukozi w'Imana ukurikije ukuntu wabonye yahimbaje Imana ukurikije ukuntu wabonye yambaye ukurikije ukuntu ubone yatubwiye ati giye rwose amasogisi yaracitse sinane kuyambara ubu nta kintu ubona wakorera Imana niyo akubwira ko umuceri kurya aro ashima Imana urumva nta kintu wakora Imana iguha umugisha kujya kubitekerezaho ukagira ikintu ukora reka twemerere pasiteri yongere yahimbaze Imana mu minota mikeya hanyuma tugaruke dusoza mu izina rya Yesu. Bene data mwubage Imana muyiringire nacyo muzakiburana intambara n'ibige yageze mugura nacyo ize kukurwanirira bene data mwubage Imana muyiringire nacyo muzakiburana intambara n'ibige yageze mugura nacyo ize kubarwanirira irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje iratangaje Uwiteka aravuga umuntu wese unyizera kandi akanyiringira nagenza mu bagafi nta kintu na kimwe kizamugeraho kimutunguye nzajyanye mumenyesha Uwiteka aravuga umuntu wese unyizera kandi akanyiringira nagenza mu bagafi nta kintu na kimwe kizamugeraho kimutunguye nzajyanye mumenyesha irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba dukorera iratangaje irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje yemwe abari kurwana urugamba nimukomere kandi mukomezanye Uwiteka yabagwa niriye nagezinwa ugatabaruka n'intsinzi yemwe abari kurwana urugamba nimukomere kandi mukomezanye Uwiteka yabagwa niriye nagezinwa ugatabaruka n'intsinzi irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje irakomeye Imana yacu irakomeye iteye ubwoba imirimo idukorera iratangaje Umwami Yesu we hanyuze ku ngoma
turongeye twagushimika cyane imbere yawe mwami twagushimye koko ukomeze kubana natwe wera gito cy'amahanga waremye ijuru n'isi mana uko ukomeze ubane natwe ibyo mwami datuza twabane mwami ni wese icyubahiro mwami datuza mwami nawe mwami datuza ugasirwa hejuru mwami kuko uri umwami yesu igito cy'amahanga iyi gahunda mwami datuza turayishoje mwami yesu nyogwa ku ngoma turayishoje mwami ukomeze ubane natwe kandi tuyobore mwami kandi mwami azabigenze neza mwami nizeye ko kumwe natwe mwami nubwo tuyishoje tutandukanye mwami tutandukanye kubw'umubiri kubw'umwuka wera dukomeze tujye duhurira iwawe mu ijuru mwami mwami datuza tuguhimbaza urakoze yesu kandi ubambike imbaraga mwami gite cy'amahanga wambwiye ko uzanzamura sinabyemeraga mwami datuza wakubise insakura mwami datuza n'ingenza uzegezayo gite cy'amahanga abamagurikiraga mwami warabucecekesheje ariko wera wo mu ijuru niwe umanutse kwikorera mwami datuza nizeye ko kumwe natwe mwami ubarinde mwami aho baranyura mwami izagisida zo mu nzira zo ndakubise mu izina rya yesu imyuka mibi iyo nyihananduriye ikuzimu manuka ubane nabo kandi nanjye ubane nanjye mwami gito cy'amahanga twongera kubonana mwami tuzagushime mwami nizeye ko kumwe natwe kandi witegura kutugira neza byambaze mbyize mu izina rya yesu urakoze.